Nanze gusaba icumbi. Ko niba asusa nk'igisambo. Yego ko Bikira Mariya bunyarujije. Njye ntabwo niba pe. Ubwo ntiwiba? Ni ukuri kw'Imana. Ese ubu nk'umugabo agenda asaba icumbi aya masaha? Mabuja, ubu ngubu tuvugana nibwo nyiva mu ntara. Iyi Kigali sinyimenyere, nabuze ahantu ho kurara. Wamfashije koko. Shadi! None bari biraha. Umunsi kwaje gutwara ibishingwe nijoro. Reba imbobo we. Yeah. Ariko none nakubuze mumufashe. Uko musore bita? Mumbariza ikimakenzi. Ni byiza. Ese birenze gute ko numva mufite ubuzima? Umusore se ngo bimeze bite? Mabuja, narinze gusaba icumbi bunyiriyeho nibwo nyiva mu ntara kano kanya. Nahise ibyo ni byo byabasetsa. Ibyo si bisekeje. Ubwo si igisekeje muri ibyo ni iki? Reba iyo mbobo ntabwo ibyaha. Mukayimusuzugura. Byakugendekeye gute? Nari mvuye mu ntara, Kigali ntabwo nyimenyereye, ndaje bunyiriraho mbura aho ndara. Ndavuga ati reka ndebe ko nabona umugira neza wamfasha nkareba ko naryama, wamfasha rwose. Tumva atari ikibazo. Ikibazo ntikirimo. Gusa babahera. Mbese muri iyi nzu ya Burandara dufite icyumba cy'abashitsi. Ese cy'abashitsi? Mujye mwibeshya. Gerard. Ihanganiye ni gutya tubutunze nta mutima mubi reka bibe. Zanira amata amakarito 20 yashiranye banguka. Na ji amakarito 45. Mbabarira ubanguke byashiranye nkaza kuri icyo curuza. Tabara nk'uwitabara banguka. Banguka batabibura dore ni mu gitondo mwana. Koko mwaramutse. Aramutse neza. Umva. Shaka isukari. Sima ifite? Ya indi nkunda gutwara ibifunze. Irahari shere. Na n'umugati. Nawo urimo isukari. Gafite isukari? Si umunsi ko wazindutse. Sa. Nazindutse ubwo ninjye wiyemeje gufasha abana bo mu rugo ngo njye kubagurira imigati n'ibiki byose. Yego. Ubu nibwo tuba tugiye kunywa icyayi. Nzira y'ibihe mishurira. Nzira y'ibihe mishukira. Nzira y'ibihe mishurira. Nzira y'ibihe mishukira. Ikintu sinakubujije kujya umwanga koko. Dore ni mushyashya, sinaga umugati utari mushyashya. Uyu ni isukari? Iyi ni isukari. Pimira n'ikiro cy'isukari ye. Ni nangahe? Ni 5. Nyame isukari. Pereza ako karabo aho hirya. Ako karabo. Wampereje akamvirope se aho ngaho. Wazindutse abana bahaye keya. None se nubwo ari inkumi ariko ninjye ubitayeho natwe bava mu buriri bigoranye. Abizeho kabisa. Mbwira ya kode yawe. Ubwo ni 2500. 3500. 3500 harya isukari ni 2. Shyiramo umubare w'ibanga urebe ko ari koko. Ese umeze gute? Meze neza mama. Uri aho? Ba naje gufata akaruhuko hano mama. Gusa sinakubujije kuzajya unkwanga kuko gutya sheri. Ese rega mbagira ngo dukine sheri. Mbabara mama. Mbagira ngo dukine nose. Reba ndi ko waje kuryama aha ngaha. Ni akaruhuko nawe mfite mama. Numva nshaka kuruhukira aha ngaha mama. Dina ni koko wa kintu ariko ibyo ari byo mu cyaro. None se no kuri mobile money niko haba handitse. Ni koko di. Ahubwo wa muhungu wawe yarambwiye ngo waramubwiye ngo sinkiza kuguhahira. Warankase sinzi nimba ntabwo ariyo mpamvu erega akenshi nyura hano niruka usanga ibyinshi mba nabiguriye mu mujyi, ariko ngiye kwikosora ahubwo kuyobonye mbigura mu mujyi nzajya nguhamagara ubinyohereze mu rugo. Nzajya mbikoreza kuko hari igihe ntananiwe nkahita nkomeza. Sha ntugatanga amafaranga hano ntacyo sibyo. Sawa urakoze. Kimenya ko turi abaturanyi. Yego. Sawa bye mama. Urakoze. Gira ibihe byiza. Ndagukunda mama. Asubiza twitewe n'icyo kuvugira rimwe. Ubu twabaye umwe. Sishiraga ko utakapfuye. Shami keza. Hari igikombe ikintu cyo kunywa. Wabyibushye guhera kare. Biriya ntubyiteho uzabamenyera bano rwose ntukabitere ubwoba. Nanjye tuvukana bajya banyishisha rimwe na rimwe kuko ntibigutera ikibazo. Ahubwo nijoro wavuze ngo bagucumbikire uvuga ko ngo bukwiriyeho. Hari umuntu waruje kureba inaha wenda ukayoba byakugenda kimwe. Niki cyakuzanye inaha? Kubera nyine ukuntu byagenze nubwo ni mu ntara. Rero nabonaga ubuzima bwo mu cyaro bwanze mbona nyine ntazabubasha, ndavuga ati byibuze kuva ko njye numva hari abahungu bitwa Abasamweli bajyaga baza i Kigali nkabona bambaye neza, naje ndavuga ati ubu hajya guhiga i Kigali. Rero mpageze bunyereraho mbura ahantu ndara, ndavuga ati byibuze reka ndebe ko ntabona umugira neza. Urandurira mbega umunuko mbega umunuko mbega umunuko. Njye numvaga nenda no kuruka, numvaga nenda nko kubigarura. Nagira ngo we nta kintu bigutwaye. Naretse kuba kugira ngo irangirwa mukuru wacu itanze kuriza. Wowe nawe ukuntu yamuhaga keya. Ese shu utagiye muri ya bibi? Nari nabyibagiwe. Urwaye mu mutwe cyangwa? Nari nabyibukije rwanjye. Ubu ngiye kugira uti kwitegura. Ngo buki? Ngira uti matwike nimara kuhatwika. Ngende hagurumane. Be, nizere ko umva ku buryo ndi bwinjire bakandebera mu kirere. Umva Ben we wanjye. Chérie, kutambaza amakuru ya wa mutipe twahuriye kuri IG. Ntabwo murahura habe na rimwe. Ngo guki? Barumbwira. Ni turahura. Yambaza ntabwo uri bugenze ubundi. Fata agasonga bugari bicare ubundi utege ugutwi umukuru gutrain. Ndi kumva ahubwo amatsiko yagize ute? Yanyishije iwanjye. Umva tagisore. Kinyine kiranyarukiye. Ngo hi baby. Ngati hi. Ni ukuvuga ngo nta hantu wari ufite ugiye uzi waje ushakisha. Okay. Ndabona ufite telefone, uraza kumpa nimero yawe, ndaza kugufasha gushaka akazi. Hanyuma waba uri hano mu gihe utarabona akazi, sibyo? Wabasha gukora akahe kazi? Akazi kose nagakora, tureka kwica no kwiba. Okay. Kandi ntugire ikibazo rwose, bano bakobwa ngo batume wumva utakwisanzura, wumve ko nta kibazo, ni njyewe uri in charge hano, nta muntu hano wagejeje amategeko yanjye, okay? Yego. Ntabwo warakoze, Imana iguhe umugisha. Nta kibazo tubisangiye. Wiyongera agakoma, urye n'umugati, dore hano nta ruhinja tugira. Agakoma kararyoshye. Naramenyera akagage. Isoni ya marangamutima yawe, ujye umenya ko ugomba kumenya ubwenge. Ubwenge mvugura bose. Ugomba guhera hasi ukura. Niba ngombwa na telefone itaha. Kuko nutamenya ubwenge akabukurusha. Ugomba kugira kumukura kuva hasi kugera hejuru. Kuko niyo bagufashe wowe cyangwa uwo ari we wese, namuye batugirira sheri, bariya batubona nk'ibigoryi, tugomba kubagira uti kubarusha ubwenge hakiri kare, kuko umunsi badufashe natwe baratwemeza. Uzi ko umaze kumenya ubwenge ashaka. Mbese nawe uri kubyumva, wowe itegure kandi umenye ubwenge. Umaze gukura umva niba ngombwa nubwo niba nabagisa nayimukuramo nyicyure musakoshi. Umva mbese tega moto ubundi wizeye. Umva be gera umenyere hano nta kagage, no kuzajya unywa agakoma ukanywa agacyayi. Kigali ni ugukora cyane, nuramuka ubonye akazi nta kujenjeka. Uzanjyana no kwa perezida. Kwa perezida? Kwa perezida sinzakujyana gukora iki? Najya kandi mbere ko umuntu babona nyamuhino. Indi byagira inka munyarwanda. Bayihaye kamari mu rugo barayitwima. Oye wowe uzajye wowe cyangwa ubundi ni ugushaka akazi ugakora, sibyo? Ntuzumve yuko hano waje kugira ngo hagire umuntu wundi uguteza imbere, wowe ubwawe niwe ugomba kwiteza imbere. Nakoze mu kuri kw'Imana. Oya ntacyo. Urya umugati? Nta kibazo. Ubu byose ndabijya. Oya nta kibazo rwose. Ndaza kugufasha gushaka akazi, ninkabona mbere yuko ukabona aho ni sawa, kandi nimbona harenze ko uzaba wabonye nabyo ntacyo. Ubwo turakomeza dufashanye nyine turebe ikiza kuvamo. Ubujura urakoze, Imana iguhe umugisha. Nta kibazo tusangiye. Yego. Bagenda tugende twitegura ahubwo tugire vuba hakiri kare. Wambare ka kanzu kawayiti. Unayiteguye wowe byibure. Ikariso y'umutuku y'umweru shiri. Cha hariya hari reka kubimbwira ndi kumva nashyushye nagurumanye. Numva nenda nko gupfa. Umva ni wewe wanjye bebe, reka nce mu gikari. Nawe uca hano irangirwa mwene mama itamenya ko tunagendeye rimwe. Irekana n'iriya mbwa.